وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مفاندمي أرزا كوكتورا ميجي نمو بجارو مر إسلام الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد ubusanzwe ubisilamu ntabwo bwigeze bwemeza umujyi cyangwa se icyaro nk'aho gutura keretse iyo bigendanye ibyo ngibyo no korohereza umuntu mwigandukira imana rye aho korohereza kugandukira imana aho ngaho niho ubisilamu bwashishikaje n'ahandi hose hagushyira kure n'imana aho ngaho ubisilamu bwahahindiye kure n'umuntu agomba kuhirinda uko ashoboye kose kabone nubwo haba hari inyungu z'isi nibindi bitandukanye ariko iyo hari buze kugora mu kumvira imana icyo gihe ahangaha ntago haba ari heza nta nubwo ariho bakenewe ariko muri rusange mu mvugo ya rusange iyo hose hameze neza hose ntacyo ari bugutware mwigandukira imana icyo gihe imiji iba myiza kurusha ibyaro icyo gihe imiji iba myiza kurusha ibyaro hari na hadithi n'umwimana sallallahu alayhi wa sallam ivuga iti man sakana al-badiya jafa wa abazatura cyangwa se abatura mu byaro ariko badiya bivugwa ngaha ni bya byaro byo mu butayu aravuga ngo bafite imitima ikomeye inakanyaraye n'imyumvire igoranye kubera ko ubusanzwe ari bizwi ko ibyaro bya kera n'ibyaro biba ari ahantu hafunganye imitekerereze n'imyumvire iba isa nkaho ifunganye bityo n'imyitwarire n'imikorere n'imikoranire hagati y'abantu iba igoye cyane cyane n'umuntu wo mu cyaro iyo yinjiye mu mujyi usanga asa nkaho hari uburyo agoranyemo bwo kutamenyera kubana n'abantu benshi no kunoza imvugo no gukontorora imijinya n'imyitwarire n'ibindi nk'ibyo ngibyo ibyo ngibyo nibyo bivugwa muri iyo hadithi hanyuma izindi hadithi nyinshi zigaragaza ibyiza by'umujyi ntago ari umujyi uwo ari wose hafi ya zose zivuga ku mujyi wa Madina kubera ko umujyi wa Madina witwa Madina na Madina ubusanzwe mu cyaro bisobanura umujyi ariko iyo intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yavugaga ibyiza bya Madina ni Madina y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam ntagari imijyi yahandi hose ariko nkuko twabivuze kuri iyo hadithi n'izindi zitandukanye zigaragaza ko gutura mu mujyi hose haramutse ari heza gutura mu mujyi byaba byiza biba byiza kurusha gutura mu cyaro wallahu a'lam.